to the moon. Hello guys, welcome to my channel Uburyo TV. Guys, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze kuri YouTube channel yacu Uburyo TV. Twongera gushimira wowe ufunguye iyi video ugiye kubana natwe. Nk'ibisanzwe channel ya Uburyo TV ibashyikiriza amakuru agiye atandukanye ari kuvugwa muri mining platform. Uyu munsi tugiye kwibanda kuri mining ya P network, aho tugiye kugaruka ku makuru agiye atandukanye. Turibaza kuri P Hokanews, P Open Mainnet na P validation cyangwa se P validators. Guys, reka twongere dusabe wowe utarakora subscribe kuri channel ko wakora subscribe ndetse ukemeza nako kazogira ka all notification kugira ngo ikiganiro cyose cyaploadinzwe kuri iyi channel ujye ukibona mubambere. Guys, tudatinze, iyi Hokanews ni ikinyamakuru gikomeye cyane gitambutsa amakuru y'ibyamamare bitandukanye mu buryo butandukanye, haba mu buhanzi, mu mikino, mu masinema, mu mafilm ndetse n'ibindi byinshi mu gihugu cy'Ubushinwa. Nk'uko uyu munsi mu gihugu cy'u Rwanda hari ikinyamakuru cya Kigali Today. Iyi Hokanews nayo rero ikaba ibarizwa mu murwa mukuru w'Ubushinwa, Hong Kong. Uyu munsi ku nkuta z'iki kinyamakuru haratangazwa iki? Kuri Hokanews hatangajwe inkuru ku nkuta zayo ivuga ko imwe muri banki zikomeye zo mu Bushinwa yitwa HSBC Bank yaba yabaye iya mbere mu kwinjira mu mushinga mugari wa P network. Bavuga kandi ko iyi HSBC Bank ari imwe muri banki zo mu mujyi wa Hong Kong yiteguye gukorana cyane kandi neza na ecosystem ya P network, kandi ko yiteguye gukorana bya hafi n'aba pioneers bose muri rusange ku rwego rw'isi. Guys, mwibuke ko muri video twagiye dutambutsa bwa mbere hari ahagiye hagaragara ko zimwe muri banki zo mu Bushinwa zagiye zitanga inguzanyo kuba minings cyangwa se kubamenye umushinga mugari wa P network, hanyuma bakagirana amasezerano ko bazishyura bakoresheje amapayi umunsi PI izaba yararonshinzwe. Murabizi ko hari uburyo Ubushinwa bwagiye cyangwa se izi banki zo mu Bushinwa zagiye zifatanya n'aba pioneers muri bya birori mwagiye mubona bitandukanye. Habaga hari support y'izi banki, hari support kuri aba pioneers kugira ngo bakomeze bamamaze P network, bakomeze bayicelebrating n'utari wayimenya abe arimo ayimenya. Mwibuke kandi ko China ariyo ifite aba pioneers benshi muri uyu mushinga wa P network. Ngira ngo aho twavugaga ko nanone muri video yabanje tubereka uburyo Ubushinwa bumaze kubona KYC, aribwo bubaye bubonye KYC cyane, umubare wayo ubonye KYC nta kabuza P network yahita ijya ku isoko, kubera ko Ubushinwa nibwo bufite abantu benshi bamenye uyu mushinga wa P network. Mubyibuke uyu munsi P network ifite miliyoni 45 z'aba pioneers bamaze kuyimenya. Murumva ko ikomeje kugenda igira abantu benshi cyane ku mpande zose z'isi by mining. Kandi muri iki gihugu cy'Ubushinwa hari umwe mu bashinwa bakomeye mu bakire bo mu gihugu cy'Ubushinwa bita Doris Yen. Uyu nguyu ni umwe mu bakomeje kugenda bashyigikira GCV cyangwa se Global Consensus Value ya P network. Birumvikana cyane rero ko atari HSBC Bank gusa iri muri iyi systeme, cyane ko nibimara gusobanuka bimaze kujya ahagaragara ibindi bigo bitandukanye, ibigo bikomeye hirya no hino uzasanga birimo byigaragaza cyane muri uyu mushinga wa P network. Hokanews kandi ikomeza ivuga ko ibihugu byinshi bizigaragaza cyane, aho uzasanga iyi HSBC Bank
yo mu gihugu cy'Ubushinwa imaze kugira amashami atandukanye hirya no hino mu mpande z'isi mu bihugu bigiye bitandukanye, uzasanga iyi HSBC Bank ihafite amashami yafunguye mu buryo bwo korohereza ba pioneers bose bo muri ibyo bihugu bigiye bitandukanye kugira ngo bakomeze kugenda begerezwa P-network cyangwa se iby'iri faranga ry'ikoranabuhanga. Nanone iki kinyamakuru kigaruka kivuga ko P-network it's not an ordinary currency. P-network it's a cryptocurrency. P-network ntabwo ari ifaranga ry'igihugu kimwe muri rusange, ahubwo P-network ni ifaranga ry'ikoranabuhanga rizaba riri gukoreshwa n'uwarimenye uwo ari we wese, ndetse n'utararimenya uyu munsi iyi P-network igomba kuzaba imugeraho. N'utari wamenya iby'iyi P-network ariko nta kabuza bizarangira nawe ayimenye. Hokanews kandi ikomeza ivuga ko iyi HSBC Bank idashobora kuzirengagiza GCV cyangwa se Global Consensus Value ya P-network. Iyi bank izaba itangirira kuri iki giciro cya GCV. Mwibuke GCV ya P-network igaragaza ko PI imwe yaba ingana n'ibihumbi 314,159 by'idolari. Guys, iyi mibare kuyiyumvisha biragoye, no kuba hari uwo wabibwira ngo abyumve biragoye, ariko nta kidashoboka muri uru ruganda rwa cryptocurrency, byose birashoboka. Kimwe n'uko bishobora kuharenga, ibyo nabyo byaravuzwe cyane, cyangwa se bikanajya munsi. Twebwe reka dutegereze igihe aba aricyo kizivugira. Hanyuma wa wundi wamenye PI akaba atakimayininga, ntekereza ko arimo aratakaza igihe. Ntekereza ko icyo gihe bibaye bishyizwe mu bikorwa cyangwa se bigiye mu buryo, yavuga ati nyamara uriya mushinga cyangwa se iriya cryptocurrency nayimenyeho, nari mfiteho amakuru, bigereho ndarambika. Uyu munsi rero nakubwira ngo niba utagikora mining ya P-network, nyamuneka wongere wiminjiremo agafu, utangire cyangwa se usubukure mining yawe ya P-network. Guys, keep mining. P-network is a cryptocurrency. Sinzi uko nabikubwira, ariko P-network mu nzira zayo cyangwa se mu byo ikomeje kugaragaza, ifite ingufu, ifite ejo hazaza, ifite byinshi iri guteganyiriza uwayimenye uwo ari we wese, yaba umukene, yaba uri hagati, yaba umuherwe, buri wese ku rwego rwe uko yamenye P-network n'uburyo yayimenyemo. Ntekereza ko ishobora kuzaba ihindura byinshi cyane. Guys, ikindi turi buvugeho ni PI Open Mainnet. PI Open Mainnet ariho twese dutegereje, aribyo abenshi dutegereje muri uyu mushinga wa P-network. Turibaze se iyi coin izaba ironshingwa ryari, izajya ku isoko ryari, ko ihora yubaka ibyayo, systeme yayo ihora yubaka. Ese ni nayo mpamvu usanga hari abantu benshi bamaze gucika intege batagikora mining, batakibuka gukora mining kubera kurambirwa. Ariko nakubwira ngo nturambirwe, wicika intege, kuko ibyo wakoze nibyo byari bigoye, cyangwa se igihe gishize nicyo kinini. Ahubwo ongera ugerageze, ushyiremo akabaraga, ukore mining. Open Mainnet rero ya P-network iravugwa ryari? Guys, mu binyamakuru bigiye bitandukanye hirya no hino ku mbuga zigiye zitandukanye, amakuru arimo kugenda atangazwa kuri uyu mushinga wa P-network nuko usanga umubare nyamwinshi, cyangwa se ku mbuga nyinshi hagaragara ko P-network nta kabuza ku itariki 28 ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2023 ishobora kuba itangira gukoreshwa, cyangwa se ishobora kuronshingwa. Ubundi iyo cryptocurrency yaronshizwe iba yamaze nyine kujya ku isoko, ibitangira gukoreshwa. Guys, nizere ko rero iminsi isigaye ntabwo ari myinshi ku buryo wacika intege. Iminsi isigaye
ahubwo wakaza umurego wo gukora mining, ukibutsa na ba bandi batagikora mining bamenye iyi Pi network, ndetse n'umushya haracyari amahirwe ko yakinjira agakora mining ya Pi network, birashoboka. Hanyuma tugategereza iyi minsi isigaye, ni iminsi mike cyane, uku kwezi kwa gatanu kurimo kurarangira, hanyuma tukinjira mu kwezi kwa gatandatu, aho tuzaba dutegereje iyi tariki ya 28 ikizaba kiyivugwamo. Iyi tariki ya 28 tugomba kwitega n'iki kizaba kiyivugwaho cyane, ko twese dutegereje ko Pi network hari ibyizadutangariza, bishobora kuba ari bizima cyane, ko ishobora kuzaba ironshingwa. Guys, ikindi twagarukaho muri iyi video nuko kugira ngo ubone PI kuri balance yawe, cyangwa se uburyo bwo kongeramo PI zawe, birashoboka ko waba ari bwo ugikraya account, cyangwa se umaze ukwezi ufite account ya Pi network, birumvikana ufiteho PI nkeya, ariko hari uburyo ushobora gukoresha ukaba uri kugenda wizigamira PI mu buryo bworoshye cyane, aribyo twagarutseho. Iyo umaze gukora KYC, niba umaze ukwezi ufite Pi network muri telefone yawe, nta kabuza KYC nawe uba wayihabwa. Ugisoza gukora KYC, ugomba kuba wakapurayinga kuba umuvalidator, ukajya uvalidatinga. Uko uvalidatinze abari gupasinga KYC, niko uri kugenda ubika cyangwa se uzigama PI kuri balance yawe. Mwibuke neza ko umuntu iyo arimo gupasinga KYC, kuri balance ye bakuraho PI imwe, agomba kwemera ko azatanga PI imwe. Iyo PI niyo ihembwa abamukoreye ubu validator. Guys, nta kundi rero gukora ubu validator nk'ibisanzwe, aribyo twise P validation cyangwa se P validator. Uza muri P browser yawe ukayifungura, ujya hano muri P browser yawe ukayifungura, hanyuma wamara gufungura P browser yawe ugategereza igafunguka kugira ngo utangire uvalidating. Ibi ngibi bikorwa n'umuntu wamaze gupasinga KYC. Step zo kuba umuvalidator twarazivuze, uko wakapurayinga kuba umuvalidator, ibibujijwe kugira ngo ube umuvalidator, byose twagiye tubikubwira cyane kuri iyi channel ya Uburyo TV. Guys, nongera gusaba wowe utarakora subscribe kuri iyi channel ko wakanda subscribe, kugira ngo nawe urusheho kudushyigikira, urusheho kubana natwe, ndetse ujye unabonera amakuru ku gihe yagufasha umunsi ku wundi muri ibi bya cryptocurrency, cyane cyane mining platform. Guys, iyo umaze gufungura P browser yawe, ugera kuri tableau nk'ibisanzwe. Ahangaha ngiye kukwereka uko ugomba kuzigama cyangwa kuba waba wizigamira Pi network nyinshi mu gihe wamaze kwapurayinga kuba umuvalidator, mu gihe uri gukora ubu validator. Uraza ukore hano kuri kyc.p kuri step ya 7 kugira ngo ube uvalidatinga abari gukora KYC, cyangwa se nawe ube wiyongerera, ube wizigamira amakoyine ya Pi network. Uko ukoreye umuvalidation, uko ukoreye uri gupasinga KYC, ya Pi network aba yemeye gutanga akora KYC uzayigiramo ubuyifiteho uruhare, kuko muba muzayigabana uko mwamukoreye ubu validator. Ukora ubu validator aba yarapasinze KYC, hanyuma uri gukora KYC aba ari umuvalidation. Guys, murabona ko ni ibintu byiza cyane, ya systeme, ya tekinike nababwiye muri video y'ejo, murabona ko ifite umusaruro. Nari mfiteho 98% kuri accuracy percentage, nari mfiteho 98%. Uyu munsi murabona mfiteho 99%, ndetse nari mfite hano muri pending validation, nari mfiteho aba pioneers 4 batarapasinga, none uyu munsi murabona ko mfiteho 6. Hanyuma muri successful validation nari mfiteho aba pioneers 226,
murabona ko maze kugiraho 286 mu gihe cy'umunsi umwe gusa nawe utuzuye. Toto nari mfiteho 246, uyu munsi mfiteho 296. Birumvikana ko amasaha 3 ejo nakoze ubu validator, nakoreye abantu bageze muri 50 aho hafi aho ngaho, niba batarengaho abantu 50. Guys, urumva ko ubu buryo wabukoresha kugira ngo ugende urushaho kwizigamira PI. Murabona ko hano hejuru mu ibara ry'umuhondo handitseho ngo PI and coming soon. Izi PI uri gukorera ubuzazibona PI maze kujya hanze. Nta yindi tekinike rero nkuko twabibabwiye, uraza hano handitse let's go ukahakora, hanyuma bakabanza bakakwereka ibibujijwe: gukora copy, screenshot, kudownloadinga, gusevinga, gusharinga imyirondoro y'aba validation, imyirondoro y'abari gukora KYC, yaba uri gukorera ubu validator. Ibi byose birabujijwe kuko wibeshye ukabikora uba ushobora gutakaza PI zawe, uba ushobora gutakaza account yawe ya P network, uba ushobora gutakaza bya bindi byose wakoreye, uba ushobora kubibura cyangwa se bakaguhanisha ya myaka 100 nk'uko mwagiye mubibona. Abagiye baviolatinga amategeko ya P network bagiye bahanwa. Guys, iyo ugeze aha rero ukora confirm, hanyuma telefone yawe igasacinga ukagira ahangaha. Urabona ko ubu ngubu nta muntu mba mbonye. Kugira ngo ugende ukurura aba validation cyangwa se abari gupasinga KYC kugira ngo bakorere, ugenda uza hano handitse go to dashboard, hanyuma ugasubira inyuma kuri dashboard, wasubira kuri tableau ugakora let's go. Ukora let's go go to dashboard, let's go go to dashboard. Uko ubikora kenshi niko systeme yawe y'ubu validator ikurura abarimo gupasinga KYC, ukagenda ubona imyirondoro myinshi, ukagenda ubasha kuba wakorera abantu benshi. Guys, n'aya makuru twari tubafitiye kuri P network, aho turi buze kugaruka tubabwira niki kiri muri dashboard dukoreraho mining. Hackathon news ziri muri dashboard ziravuga iki kuri P app dukoreraho mining umunsi ku wundi. Mwakoze kubana natwe, reka nongere nsabe wowe utarakora subscribe ku Buryo TV ko wakora subscribe kugira ngo nawe urusheho kudushyigikira ndetse ujye unabona amakuru mubambere. Ciao, ibiganiro byacu nakagaruka.